Ndabasuhuje bene data mu izina rya Yesu Kirisito. Imana mu ijuru duhana umugisha, Imana mu ijuru ikomeza kutwitaho, amahoro y'Imana abane natwe twese kubw'urukundo rwayo. Twongeye kugaruka muri uyu mwanya wo gusenga nyuma y'ijambo ritoya tugiye gusoma, turakurikizaho gusenga, dusengera umunsi wacu. Uwiteka Imana duhana umugisha, imbaraga z'Imana zibane natwe, kandi ubuntu atugira bukomeze kutubaho. Tugiye gusoma amagambo yanditswe n'ubundi mu gitabo cya kabiri cya Samweli, igice cya 22, turasoma umurongo wa 51. Aravuga ngo: "Uwo yimitse amuha agakiza gakomeye, agira imbabazi uwo yimikishije amavuta, niwe Dawidi n'urubyaro rwe iteka ryose." Imana ishimwe, haleluya. Tugeze mu mwanya mwiza rero wo kuvuga kuri iri jambo ry'Imana. Amahoro y'Imana abane natwe twese, dukomeze gushima Imana no kwihimbaza kubw'ubuntu Imana idahwema kutugirira. Uwiteka Imana rero yabanye na Dawidi. Iyi ni indirimbo ikomeye yaririmbye. Usomye aya magambo yose muri kino gice cyose cya 22, usanga mu by'ukuri uyu mugabo yaravuze indirimbo ikomeye yo guhimbaza Imana, yaravuze gukomera kw'Imana, yaravuze kugira neza kw'Imana, avuga ubutwari Imana yamugiriye no gukomera kwayo. Imana ishimwe cyane. Aya magambo ni meza cyane. Usomye kino gice cyose cya 22, uretse ko tutagisubiramo ngo tukirangize, ariko turashima Imana ko uyu mugaragu w'Imana Dawidi, Imana yakomeje kubana nawe kandi akatubera urugero rwiza kugira ngo tumwigireho. Nyuma rero y'uko ingabo zamurwanyaga z'umuhungu we Salomo zitsindwa, hanyuma ingabo za Dawidi zigatsinda, byabaye ngombwa yuko asubira mu gihugu cye kuyobora ubwoko bwa Isirayeli. Nyuma yaho baje kumutumaho, baramuhamagara, baramubwira ngo: "Ngwino ukomeze ubwami bwawe, ukomeze kubana natwe, ukomeze kutuyobora, ukomeze kutubera umwami." Bamutumaho, aragenda, asubirayo, asubira kubera umwami. Ariko amaze gusubira ku ngoma, yibuka imbaraga z'Imana, yibuka gukomera kw'Imana, yibuka uburyo Imana yamurwaniriye, yibuka uburyo Imana yakoze imirimo n'ibitangaza ku buzima bwe. Ahera ko araririmba, aririmba indirimbo nziza, aririmba indirimbo ifite imbaraga, aririmba indirimbo yo gushima Imana. Uyu mugabo rero twamwigiraho iki muri kino gice? Twamwigiraho ni ukuri yuko iyo umuntu Imana imugiriye neza, ntabwo akwiriye guceceka, akwiriye kuyihimbaza, akwiriye kuyishima. Dawidi ni urugero rwiza rw'umuntu wari uzi gushima Imana. Ibyo yamukoraga byose yarashimaga, ibyo yamukoraga byose ntabwo yacecekaga, ntabwo yiyumanganyaga, yarashimaga, akavuga gukomera kw'Imana, akavuga kugira neza kw'Imana, akavuga ibyo Imana yamukoreye, agahimbaza Imana cyane. Haleluya. Rero yibutse mu by'ukuri Imana yo mu ijuru, asubiza amateka, asubiza ibitekerezo bye inyuma, yibuka amateka ye yose, yibuka akiri umusore uburyo Imana yamurwaniriye, yibuka mu by'ukuri ari mu ishyamba ari umushumba, ibyo byose arabyibuka, yibuka ari imbere ya Goriyati, yibuka uburyo Imana yamukoreye imirimo n'ibitangaza, ikamukoresha umurimo ukomeye, yibuka uburyo Imana yagiye imurinda kwa Sawuli, ibyo byose arabyibuka. Yibuka rero n'ubundi uburyo Imana yamuhaye kuba umwami w'Abisirayeli mu bintu bikomeye cyane, mu bihe bigoye cyane. Nyuma y'intambara nyinshi abona Imana ari igitangaza. Amaze kuryoherwa, amaze kuba umwami mwiza, amaze kuryoherwa n'ingoma yari ariho kandi aguwe neza, rero umuhungu we nawe aramuhagurukira, aramurwanya, aramuhunga, aragenda arabireka, aragenda aramuhunga. Ariko nyuma yaho Imana yongera kumurwanirira, yongera kumwiyereka, nuko imwicira abanzi bose bari bamuhagurukiye. Nubwo byamubabaje ko umwana we yapfuye. Ariko nyuma yaho, amaze gusubira ku ngoma, yatekereje imbaraga z'Imana, atekereza kugira neza kw'Imana. Yari yahunze, yagize ubwoba, abona ko Abisirayeli bamuretse, abona ko Abisirayeli bamwanze, ariko yari ari mu maboko y'Imana. Haleluya! Yari mu maboko y'Imana. Abantu bose nibaguhana, abantu bose bakakwanga, abantu bose bakakureka, Imana yo ntabwo izakureka. Okere bone santora vagre. Naho imiryango yose yakureka, naho ababyeyi bakureka, naho abana bakureka, naho wasigara uri wenyine, Imana izaba iri kumwe nawe. Imana izakugira neza, Imana izagutabara, Imana izakurengera. Komeza wizere Imana, izere Imana gusa, uyiringire, umenye ko ishobora byose, umenye ko ari Imana nziza, umenye ko ari Imana yo kwizerwa, umenye ko ari Imana igira ukuri. Mando la vie glore shire beneska. Ni Imana itananirwa, ni Imana idatsindwa, ni Imana longere beneska la vie glore, itabura guseruka muzago no mu makuba. Yarengeye Dawidi, nawe yakurengera. Iyo atabaye Dawidi, nawe yagutabara. Yamukuye mu ishyamba, nawe yagukura mu ishyamba. Londe silevoyegre. Icyangombwa ni ukuyizera, icya kabiri ugakiranuka, icya gatatu ugakomeza ugasenga, ntujye kure y'Imana, ntukiranirwe, ugakomeza ukayizera, ukizera imbaraga zayo, ukizera gukomera kwayo, ukizera gukiranuka kwayo. Ni ukuri izakugira neza, izakugira neza, izakurengera, izagutabara, ntabwo izakureka. Malonkre silebene shantolavana. Aleluya! Muri iyi myuzuye Umwuka Wera yaririmbye, aravuga ngo: "Ntabwo nkwiye kujya niganyira, nibaza uko ejo nzaba merewe, nzajya nibuka yuko ihoraho, imenye ibyo byose uko bingana, ifite umutima w'urukundo, kuko igintungisha ibinkwiriye, umunezero n'umubabaro byose abinzaniramwo amahoro, umunezero n'umubabaro byose abinzaniramwo amahoro." Haleluya! Ntabwo dukwiriye kwiganyira, ko dufite ibihamya byinshi bitwereka yuko Imana ishoboye. Dufite ubuhamya bufatika butwereka yuko Imana ishobora byose. Abo yagiriye neza dusanga mu Byanditswe Byera baduhamiriza neza yuko nta na kimwe Imana ibasha kunanirwa. Imana ntitsindwa, Imana ntabwo inanirwa, kandi Imana iyo sezeranyije irasohoza. Yasezeranyije Dawidi ko izabana nawe, ko izamuba hafi, ko izamugira neza, nubwo rimwe na rimwe yakoraga ibidashimwa n'Imana. Ariko iyo yacaga bugufi akagarukira Imana, Imana yamubwiraga yuko itazamureka, yamubwiraga ko itazamuhana, yamubwiraga ko izakomeza kubana nawe. Nawe reka ngutangarize ngo Imana ntabwo izakureka, Imana ntabwo izaguhana, Imana iri mu ruhande rwawe, Imana yiteguye kugira neza. Ronkere bene shandoravaya. Niba waragiye mu ntege nkeya, ca bugufi usaba Uwiteka imbabazi, nawe arakubabarira cyane, kandi amara kubabarira arakugira neza. Nta na kintu na kimwe kimunanira, ntajya atsindwa urugamba. Uri mu rugamba rukomeye, uri mu ntambara zidasanzwe, uri mu bibazo ubona wowe ubwawe utabasha gusohokamo, ariko Yesu Kirisito, Imana yo mu ijuru, irashoboye, ishaka kubigusohoramo. Uhagurukiwe n'abantu mu buryo bumwe n'ubundi, abantu baraguhagurukiye, alombene skalavi, abantu bari kukurega ibirego lobana skelevenoselevegelelolazilebe, ibirego bitariho, ibirego bitariho, ibirego by'ibihimbano. Ariko Uwiteka Imana arakubwira ngo: "Lopasile bene shandolavaya, kuko kwe ntabwo kwaheze ngo ananirwe gukora imirimo n'ibitangaza." Ukuboko kwe ntabwo kwaheze ngo ananirwe gukora imirimo n'ibitangaza. Upfa kuba gusa uhagaze neza, urebe icyo Imana igiye kugukorera. Imana iramanutse kukurengera, Imana iramanutse kugutabara, Imana iramanutse kukwiyereka bundi bushya. Elenko sile bene santolava. Nubwo wari unaniwe, nubwo wari ushinzwe, nubwo wumvaga urugamba warusohokamo ukigendera, ariko Yesu Kirisito ari mu ruhande rwawe. Yesu Kirisito ari mu ruhande rwawe, kandi aravuga ngo ari mu ruhande rwawe. Ni ukuri, nta mubisha ari mu ruhande rwawe. Yesu Kirisito arakurwanira, ntacyo uzaba, aragutabara, arakurengera. Melonkre sile beneshari. Dawidi we amaze kubibona, aririmba indirimbo ndende cyane yo gushima lola viegre, irimo amagambo meza agaragaza gukomera kw'Imana, agaragaza kugira neza kw'Imana. Arayihimba indirimbo, ahimbaza Imana, avuga gukomera kwayo, kuko yibutse ibintu bikomeye, yibutse imirimo idasanzwe y'Imana. Subiza amaso inyuma, wibuke ibyo Imana yagukoreye. Haleluya! Muri kino gitondo wongere uyishime, wongere unezezwe n'ibyo yakoze, wongere uvuge gukomera kw'Imana lankosile beneshayine. Kandi ikindi kintu nakubwira ni uko iyo ushimye Imana, ukayishima, irongera igakora n'ibindi, irongera igakora n'ibindi. Erega amashimwe yacu nibyo byo kurya byayo. Iyo turi kuyishima Imana yacu, ni ukuvuga ngo tuba turi kuyigaburira. Iratugaburira kenshi, itugaburira ibyo kurya bitandukanye, iby'umwuka ndetse n'iby'umubiri, byose irabiduha. Reka rero natwe tuyishimishe iminwa yacu, tuyihimbaze, tuvuge gukomera kwayo, kuko nayo nibyo byo kurya binezeza. Haleluya! Niho nayo yumva inezerewe iyo tuyishima, tukayihimbaza, tukayivuga, tugakora Imana ikomeye, tugakora Imana igira neza, tugakora Imana ishobora byose. Iranezerwa kandi yumva mu by'ukuri iguwe neza. Iyo uri kurya, wumva uburyo uba unezerewe. Iyo uri kurya wari ushonje, wumva uburyo uba unezerewe. Ntuzajya urya rero kumva uranezerewe, ujye wibuka yuko n'Imana nayo inezezwa n'amashimwe yacu. Uvuge ngo nanjye birakwereka ko nahimbaza Imana, nkayishima. Dawidi yashimaga Imana, yigeze kubyinira Imana ngo umwitero we umuvaho. Umugore ngo aramuseka cyane. Ngo amaze kumuseka, wa mugore yari yarashyingiwe na Sawuri aramuseka. Amaze kumuseka, aravuga ati: "Ariko wandetse nkabyinira Imana yanjye, ko nibuka imirimo yankoreye, ko nibuka uburyo yaninze, ikaninda amaboko ya so, ikamuvana ku ngoma, yarangiza ikayinterekaho, uragira ngo mbuzwe n'iki kwishima? Reka nyishime, reka nyishime, reka ntarake. Bariya bagaragu uri kuvuga ngo bazansuzugura, bazarushaho kunyubaha, kuko bazi neza yuko iyo ndi kubyinira ari Imana ikomeye." Haleluya! Reka duhimbaze Imana, tubyinire Imana yacu, tuyishimire imirimo yayo, tuyishimire gukomera kwayo. Ni ukuri, abantu nibaduseka ngo ni uko twashimye Imana, bazaba bakora ubusa. Ibyo bazaba bakora ntabwo bizaba ari ukuri, bizaba ari amakosa, kandi Imana ntabwo izabura kunezezwa n'amashimwe dutanga. Haleluya, haleluya! Amashimwe y'Imana agomba kuba mu mitima yacu, amashimwe y'Imana agomba kuba mu mitima yacu, kandi agasesekara n'inyuma, agasesekara n'inyuma. Imana ikanezezwa n'uko twayishimye kandi twayihimbaza. Reka tube nka Dawidi, tube tuyishima ku manywa na nijoro. Amashimwe y'Imana rero ari mu mutima wawe. Aka kanya dufatanye kuyishima. Nitumara kuyishima, tuyiragize nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo tugushima ibyatubayeho, ariko tukuragije n'ibiri imbere. Mana, turagushimiye, wakoze imirimo n'ibitangaza tutabasha kumenya, tutabasha gusobanukirwa, kandi ntabwo twareka kugushima na gatoya. Imbabazi zawe rero reka zigaragare kuri twebwe, komeze kudufasha, komeze kutwishimira, komeze kutureba neza uyu munsi wa none. Mana, tugushimiye ko tugezemo, tugushimiye ko tugeze muri kino gitondo cyiza cy'umugisha, tugushimiye amahoro duhaye, tugushimiye Nyagasani Mana ko tubonye n'umwanya wo kuvuga gukomera kwawe no kugira neza kwawe. Reka utugire neza, reka utwiteho, reka ubwiza bwawe bugaragare kuri twebwe. Mana, urakoze Mwami. Reka igitondo cy'umugisha, kandi uturindishe ubuntu bwawe uyu munsi wa none, uturinde ikibi n'igisa nacyo, mu izina rya Yesu Kirisito wa Nazareti. Mu gitondo cy'ejo tuzongere guhura dushima izina ryawe. Tubyambaje tubyizeye mu izina rya Yesu Kirisito, amen, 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 amen.